Ya Upgrade ni 2018 nk'uko ubibona. Ya K ya nuko dutangiye, ndetse abagateguye nabo ukongeraho Rock Entertainment ihuza aya majwi n'amashusho kugira bikugere aho uri hose mu gihugu no hanze yacyo. Hey, none se nkubeshye abe na gato, bimeze bite? Filime irabaye se? Ya nuko dutangiye, bimeze biti? Nakubwiye rero filime z'ubwenge zanjye abakazanye ni Peter Production and Go Post Pictures Productions, ibintu nk'ibyo. Abari kukubwira na Rock Entertainment, turamwumvishe ya intangiriro bakuzaniye Upgrade. Bimeze biti? Arahagarara imodoka, barayihagarara, ubundi barayiteka ngo hagarara, igahagarara, yanze guhagarara, kanda feri biranga, imodoka itangira kubatwara, imodoka irabakaraga, imodoka none kubajyana aho ishaka. Ubundi ntabwo iri kubajyana aho bashaka, ubusanzwe yabajyanaga mu rugo gasani. Imodoka ibajyanye he? Katorore. Imodoka itangira kubakonta cyane aho ishaka, twara aho yishakiye. Turareba izi irarengera, no bambara imikandara, parika nabi. Hey, parika muri muvezari. Nuko dutangiye, baparitse nabi. Wamenye gute wundi ntagomba kuba waje hano? Nishe umugore wanjye, ndagufashe kungeraho hano hasi. Shyiramo umuvuduko wa mugabo, uri kugenda gahoro. Kakaruka muri mutwe kari kubwira ati huti cyangwa ureke mugukubitira. Fasha uburenganzira, ngwaye uburenganzira, mfasha ndwana. Arabwira kakuma, kakuma karamufasha. Bagabo uburenganzira, ubugabo dukuru, kakuma kemereye tangira gukubita n'amatirigisi. Uretse kakuma karakubwira ati mu burenganzira gufasha iyi ntambara cyangwa dukora iki? Uretse tuza, tangira gukubita, ntabwo ari gukubita, ni kakuma kamurimo. Ure dukora iki? Ntango ni uwundi, muhagarike. Aramuhagarika, kubwira karakuma ngo muhagarike, kahise kica umuntu kamwe kamurimo kigasani. Hey! N'ubu ngubu niwe ugiye kongera ukontorore njye akazi mwari munsabye, ndakarangije ko kugufasha nyagasani. Hey! Shyiramo ubwoba kuma bamushyizemo, akabwira ati kontorora, kakakwicira umuntu. Yaje no kugarura, ntabwo ari ubikoze. Kuma kamwe akabwira ati hagarika umuntu, kakahita kamuhagarika nyine bya nyabyo. Mumaye isegonda, isegonda ngo uhaye rirarangiye. Ntinyere gutekereza, tekereza, nishe umuntu, nishe umuntu, none nkora iki? Ndagira ngo wanagure inzu ahantu hose wagiye ukora. Ntabwo nibuka ahantu hose nakoze.